Amateka ntabwo ari ibyabaye gusa, ahubwo ni urufunguzo rw'ibiri kuba ubu ndetse n'ibizaza. Murakaza neza kuri Joli Media TV mu kiganiro cyihariye cy'ibyegeranyo n'ubushakashatsi. Nitwa Ukwikunda Ignace Joli. Hari abagabo bavuka bagasanga isi hari uko imeze, nyuma bakaza kuyihindura ku buryo itazigera yongera kumera nk'uko bayisanze. Uyu munsi tugiye gusesengura ubuzima ndetse n'ubutegetsi bw'umwe mu bayobozi bamaze igihe kirekire ku butegetsi muri Afurika ndetse no ku isi yose, Yoweri Kaguta Museveni. Ku itariki ya 12 Gicurasi 2026, uyu mugabo atangiye indi manda nshya mu birori bihanzwe amaso n'isi yose ikororo. Ese uyu niwe muntu wenyine ushoboye kuyobora Uganda, cyangwa ni ingoma itajya ihabwa ubutegetsi? Reka twinjire mu mizi y'iyi nkuru. Ubundi Yoweri Kaguta Museveni yavutse mu mwaka w'1944, nubwo itariki nyayo isanzwe itavugwaho rumwe neza, ariko benshi bemeza ku itariki ya 15 Nzeri. Yavutse mu gihe isi yose yari mu mpera y'intambara y'isi ya kabiri, mu gihe abahanga mu Budage no muri Amerika barwaniraga kuvumbura uburyo bwo kohereza ibisasu mu kirere, V2 rockets. Muri Ntungamo niho havukiye umwana w'umwungeri wari ufite amatsiko yo kuvumbura uburyo bwo kubohora igihugu cye cya Uganda. Izina rye ni Yoweri, ryaturutse ku munyabisiniya witwaga Yoweri Hunter wayoboraga abasirikare ba Uganda mu ntambara ya kabiri y'isi. Ibi bisa naho byari ikimenyetso cy'uko uyu mwana ngo yari kuzaba umusirikare uzayobora abandi. Amasoko y'amateka nka Sowing the Mustard Seed, igitabo cyanditswe na Yoweri Kaguta Museveni we ubwe, agaragaza ko yakuze akunda amateka n'imibare, ariko ngo nyuma akaza kugira umwihariko wo kutemera akarengane. Yize muri kaminuza ya Dar es Salaam muri Tanzania, ahantu yakuye amatwara ya Marxism n'inyigisho za Pan-Africanism, ari nabyo byamuhinduye ndetse bikanamuha icyerekezo cy'uko Uganda ikwiye kuyoborwa. Kugira ngo wumve neza Museveni w'uyu munsi, ni ngombwa kugenda ukibuka Museveni wo mu mashyamba ya Luwero. Nyuma y'amatora yo mu 1980 yashinje Milton Obote kumwiba amajwi. Museveni agahita afata imbunda akerekeza mu ishyamba na bagenzi be 26 gusa, maze bagahita batangiza urugamba rwiswe Bush War. Birashimishije ko yavutse mu gihe ibyogajuru satellites bya mbere byerekezaga mu kirere, ariko we yari mu mizi y'amashyamba akoresha igitumanaho rya kera byo kuryamisha amatwi ku butaka ukumviriza. Nyuma y'imyaka 5 y'intambara ikomeye, ku itariki ya 26 Mutarama mu 1986, ingabo ze za NRA, National Resistance Army, zinjiye i Kampala. Icyo gihe Museveni yavuze ijambo ritarashirana na rimwe mu matwi y'Abanyafurika. Ati, ibi ntabwo ari uguhindura abayobozi gusa, ahubwo ni impinduka zifatika, fundamental change. Icyo gihe yari afite imyaka 42 gusa. Yari afite akanyamuneza, kandi isi yose yamubonaga nka visionary leader, umuyobozi ufite icyerekezo uje gukiza Uganda icyago cya Idi Amin Dada na Milton Obote. Uganda n'umurwa mukuru Kampala, agasozi kahoze ari ak'impara, ari naryo ho hakomotse iryo zina Kampala. Uhereye ubwo yari ibonye umuyobozi mushya. Mu myaka 40 ishize, Yoweri Kaguta Museveni hari ibyo yakoze bitazibagirana mu mateka ya Uganda. Museveni azwiho kuba yarazanye ituze mu gihugu cyari cyaramenyereye amakudeta adasiba. Yubatse igisirikare cya UPDF gikomeye kandi gifite ikinyabupfura, ku buryo Uganda yageze naho yohereza ingabo mu bindi bihugu nka Somalia, Sudani y'Epfo na Central Africa. Mu myaka y'1990, Uganda yari mu bihugu bifite ubukungu bwihuta cyane muri Afurika. yazanye abashoramari b'Abahinde bari barirukanwe na Idi Amin Dada
atangira kubaka inganda n'imihanda. Yoweri Kaguta Museveni ntiyakwibagirana kandi nanone kuba yarashimiwe n'isi yose uburyo yashiraga amanga maze akavuga ku cyorezo cya sida mu gihe abandi bayobozi babikoranaga isoni. Ibi byatumye imibare y'abandura igabanuka cyane muri Uganda kurusha henshi muri Afurika bitewe n'uko Yoweri Kaguta Museveni yihaye intego maze atangira guhangana n'icyorezo cya sida cyarimo gikwirakwira, maze ashyiraho ingamba zifatika zo kugihashya. Nk'uko amateka bivuga, ubutegetsi buraryana kandi ubutegetsi buhoraho buryana cyane. Museveni agenda anengwa na benshi ibintu bikomeye uko imyaka ishira. Mu 2005 yakuyeho umubare wa manda term limit, maze mu 2017 akuraho imyaka ntarengwa yo kwiyamamariza kuyobora. Ubusanzwe yari imyaka 75, bivuze ko nyuma y'imyaka 75 nta muntu wari kuyobora igihugu. Ibi byatumye benshi bavuga ko ashaka kuba perezida w'ubuzima bwose. Inzira ya politiki muri Uganda yaranzwe n'imvururu, cyane cyane ku banyapolitiki nka Dr. Kizza Besigye na Bobi Wine. Raporo za Human Rights Watch na Amnesty International zagiye zinenga ikoreshwa ry'imbaraga z'umurengera n'ingabo mu bihe by'amatora. Nubwo igihugu cyateye imbere, ruswa mu nzego zo hejuru ikene wabo ni bimwe mu byo abaturage binubira cyane, aho bavuga ko imyanya ikomeye ifitwe n'abantu baturuka mu gace kamwe cyangwa no mu muryango umwe. Urugero batanga ni nk'umugore wa Museveni ubwe ubu uyoboye Minisiteri y'Uburezi muri Uganda, nyamara mu gihe umuhungu we ariwe ukuriye ingabo, ariwe mugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF. Abandi nabo bamunenga ko bakanenga ukuntu imyanya imwe n'imwe ifitwe n'abantu bashaje cyane ku rwego rw'uko umwe anarandatwa nyamara bari mu gihugu cyuzuyemo urubyiruko rwinshi. Uyu munsi turimo ku itariki ya 12 Gicurasi 2026, Perezida Museveni aratangira indi manda izamugeza mu 2031. Ibirori by'uyu munsi birimo amashyi n'impundu kuri bamwe, ariko nanone birimo kwibaza ku bandi. Ese iyi niyo manda ya nyuma? Ese ari gutegurira umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba inzira? Ukuri gufatika nuko Museveni atangiye iyi manda mu gihe Uganda y'ubwayo ifite ikibazo cy'ubushomeri mu rubyiruko ruhagarariye 75% by'abaturage bose ba Uganda. Iri ni ryo gereranyo ndetse rikaba generation itazi intambara y'uruwero, ahubwo ishonje akazi n'impinduka. Museveni agomba kwerekana ko afite imbaraga zo gukemura ibibazo by'ejo hazaza akoresha uburyo asanganywe. Perezida Yoweri Kaguta Museveni azasigara mu mateka buri gihe yibazwa ndetse anibukwa nk'umuntu w'inyaryenge. Ku ruhande rumwe ni muzehe, umusaza w'inararibonye wagize Uganda igihugu giteye imbere kandi gifite ijambo mu karere. Ku rundi ruhande ni umunyapolitiki w'umuhanga Machiavellian uzi gukoresha inkota n'itegeko nshinga kugira ngo agume ku ntebe. Niba wanyuzwe n'iki cyegeranyo cya Joli Media TV, kanda subscribe kugira ngo utazacikanwa n'ibindi byegeranyo bicukumbuye. Twandikire mu bitekerezo uti ese mu by'ukuri ubona Museveni akwiye kuruhuka akaba umujyanama, cyangwa se ubona Uganda igikeneye ubuyobozi bwe? Nitwa Ukwikunda Ignace Joli. Turabashimira cyane ko mwahisemo Joli Media TV. Tuzahora tubazimanira ukuri kuzuye gufite gihamya kandi kuryoshye. Gumana natwe kuko amateka aracyakomeza. Mu gutegura iki kiganiro twifashishije amasoko atandukanye nk'igitabo Sowing the Mustard Seed cyanditswe na Yoweri Kaguta Museveni kivuga ku mateka ye n'urugamba, Uganda Electoral Commission, raporo y'amatora ndetse n'indahiro zo mu 2021 na 2026,
Human Rights Watch, Uganda Report, World Bank Data, BBC Africa na Al Jazeera Archives zimwe na zimwe twagiye tujyaho tugasoma zavugaga ku ntambara yo mu mashyamba ya Ruwero. Twasuye kandi ikinyamakuru The Independent aho bavugaga ku byerekeranye n'isesengura kwihinduka ry'itegeko nshinga. Njye nitwa Okwikunda Ignace Jolie nk'uko nari nabibabwiye. Iyi ni Jolie Media TV. Naho ubutaha mukande subscribe, share na comment. Turabashimira cyane ko mubana natwe. Niba hari igitekerezo wumva ufite ukitwandikira muri comment, utubwire n'icyo twahindura cyangwa se icyo twazavugaho ubutaha. Iyi ni Jolie Media TV. Turabakunda cyane. Salam shalom.